Ahantu ngewe mperutse kunyura, usanga urabona pasiteri, kuba muri ino minsi n'abapasiteri nabo basigaye bagira ubwoba. Iyo naciye ku rupangu, usanga pasiteri afite imbwa n'umuzamu. Ego man, niko se mada? Ego njye narumiwe. Niko usigaye ujya no mu mirima? Nari kureba ibigori byanjye babimaze. Nawe se usigaye uhinga? Nahinga se. Ariko kandi mana ubibona. yanjye, njye Dina narumiwe. Biteze. Niko se. None se amakuru ya wa mugabo wawe? Amakuru yiwe ni meza. Nta gakikunanira nka mbere, reka ngo sinzi ibiki n'ibiki. Wa ntabwo ubizi. Kunanira gusa. Abagabo. Uriya si umugabo, ni icyorezo. Ni icyorezo. Umugabo nimba afite abadayimoni, nimba iwawe baterekera hehe? Ubanza baterekera ku tunuzi. Kuri twa tuboroni dukira imbehe. Nibo baterekera. Uriya za dayimoni afite. Ingegera y'umugabo ikiza ahantu ngiye isuzugura ikankubita. None we aranagukubita, ariko mara mbese kuri iyi viza hari umuntu ugikubitwa, ariko noneho mana we. Abagore basigaye bakubitwa. Umva. Ukaguma mu nzu kugira ngo njye wavuze gukubitwa, ndumva ntanazi uzari aragukubita ukabyemera se? Niko aragukubita ukabyemera? Nabi niko bigenda, gushaka nabi niko ubu bigenda. Waragowe uzari njye. Wamukorera iki? Nuko njye ntarashaka. Sibye kwicara Umva nyine njyewe ugategereza. Namufata aryamye kwa kundi aza yasinze, namufata nkamuzingira mu mashuka. Njye ntabwo namukubita, uzi ikintu nako? Ukamukora iki mukora? Nacomeka ipasi, uzi ibintu namukorera mu maso? Noneho waba ufite ibibazo birenze. Ibibazo by'iki? Njye se ko yaba ankubita? Ariko ni umugabo. Umugabo yasinze, uzi ibintu Ikintu namukorera? cyose umugabo akoze ngo ni umugabo mu rugo. Ibyo by'abagabo njye ntabwo yabinzana, nkawe naba ndi umugore mu rugo. Ariko ntabwo uzi ikintu ngiye kumukorera. Numvise yihamagarishwa ngiki mu rugo, ariko ndaje mwereke icyo ndi cyo. Baranjye ngo usigaye unakubitwa, njye Narihanganye. Njye nta mutwe. Iki se? Mana yanjye. Iki? None reba ino aka karingi wambaye ko konyine, warangiza ngo ugakubitwa. Akaringi umva arakwambika niko guhondagura, sibyo? None se da abandi hano ucyambara ubukabutura. Ese Umunsi yaza uzajya mu wambaza. bitenge nk'ibi ngibi nibwo uzumva Wenda kugenda azara gukotorora. Ahubwo reka nkubwire ibyo, reka tubyore, reka nkubwire ukuntu uzabigenza. Umugabo we naza yasinze, uzamureka aryame, namara kuryama, wabyumvishe neza? Iyi ndi kubyumva. Umugabo wawe naza yasinze, uzamufate umuzingazingire mu mashuka, uri kumva? Nurangiza ufate udukoni tubiri twiza tubyibushye ku buryo uzamwumvisha, ariko udondadonde nk'udonda ingoma z'abaporoso, uri kumva? Aha hose uhereye ku maguru ugeze no mu mutwe, ibyo ntabwo bindeba, rushaka ibyo ntabwo bindeba. Ubundi niba ngera kugusuzugura do Naza ndamvuga agenda apfukama. Kuki azajya anamupfukamira? Ahubwo wowe niyo nama nagira ngo ungire. Wallahi nubona yongeye kugusuzugura, oya, uzamenye ko Nzitonde. ngenda Nambara agakabutura ngende mucange mwereke icyo ndi cyo nanjye. Aho nyine bayisha. Kanigendere, komeza mu bigori byawe ngo usigaye unanahinga, reka sinzi. Wino nyine nta kundi nabigenza, none ushaka kuramanuka se? Umva rero, mbere yo kwinjira mu rugo hari ikintu tugiye kubanza kwemerana. Ntuze kuntengwa, ndabizi abagore bagira ibintu, hari ukuntu umuntu abazana mugahita mugira ubwoba bwo kuvuga. Njye kwemeranyijwe ko ngomba kwirukana umugore, ntitwabiganiraho kuva kare? Nkimara kuvuga ngo ndashaka kwirukana umugore, ndashaka kwita uvuga ngo ye. Nimba aricyo cyemezo wahisemo, ubwo nyine niwo mwanzuro wawe, urabyumva? Ntuntenguhe. Sawa, tugende. Ngaho nyine twari tumaze igihe tutabonana, ariko Imana iranshimishije cyane ko nabatumiye mwese mukaba mwahageze pe. Dina, urakoze kuba wahageze. Uyu nguyu, ku batamuzi, uyu nguyu ni muramu wanjye. Yavukana na musaza wanjye n'umugore wanjye. Munyihangane kubera utubazo twinshi, niyo mpamvu mwumva ndimo kubivangavanga. Nta kibazo, nta kibazo. Ubundi kera bavugaga ngo iyo umuntu ngo yinyuzemo ngo aba aramerwe, ngo aba akeneye inyama, ariko inyama ngenda ndirira nta kibazo. Twa burusheti ndarya, intabara nanzi rwose. Ntimugire ikibazo, ni utuntu tw'utubazo mba nifitiye gusa. Hari abandi bantu bari buze nyine, niyo mpamvu ndarindiriye ngo baze bangereho gusa. Mugisha, urakoze mu kw'Imana. Ese ko ari inshingano? Rwose. Ni inshingano zacu. Karibu, karibu. Umuryango nyine. Ngayo nguko, komera, komera. Dore nibyo usanze ndimo, ni ukuvuga ngo aba bose nari ndimo mbaperezanta, nawe nkurindiriye. Uyu ni umuturanyi uyafatiye runini, uyu ni n'umujyanama mukuru. Rwose. Wamubonye? Namubonye. Uriya ni muramu wanjye. Muramu wawe? Ni musaza w'umugore wanjye. Najyaga mubona simbimenye. Uyu wewe. Komera, komera rwose. Uyu we usanzwe unamuzi, uyu nguyu usanzwe unamuzi. Ndamuzi cyane. None n'aba ni abashyitsi banjye. Ufite ubwiza bw'Imana rwose. Mumeze neza. Noneho ndabona madamu sinzi utuntu arimo, reka nze ndebe ikintu naba mbahaye kibafasha. Rega niko bimeze muri ino minsi, ngo ni uburinganire. Aha niko bimeze. Reka nze. Yewe. Ubundi rwose. Ndabe ntabarambiye. Mwihangane, utu ni utuntu twari twaramukiyemo, ariko nyine nk'abantu b'abashyitsi nyine ntabwo nabura icyo mbazimanira. Ariko reka mpere ku mushyitsi mukuru, reka mpere ku mushyitsi mukuru. Ndabizi uri umunyabwira. Uryoherwe, ni ka mukaru, ni ka mukaru. Reka nawe mbazanire, ni ka mukaru rwose, muryoherwe. Nubwo nta kagati nabashije kubona, ariko rwose ntacyo, mwe mwihanganye. Hanyuma uwumva isukari bitameze neza yambwira nkayizana nkamushyiriramo, sibyo? Akiyongereramo, hari ikibazo? Naho njyewe ibintu by'amasukari murabizi, cyane cyane nka mwe b'abaturanyi, ntimubizi se ko ibintu by'amasukari njye ntajya mbikunda, keretse akantu gasembuye, sibyo se? I'm sorry. Ehe, mbivuga ibyayi mu mabido, ibyayi magara wa mutindi, uri hehe? Uri he? Murakeye. Muvandi, sinabikubwiraga? Nawe ugomba Sinabikubwiraga? kugabanya ubushinzi. Reba, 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 arananiye, arananiye. Uru ni urugo rw'umugabo. Umugabo, umugabo. Iya, ntabwo ari byo, nawe ntabwo ari Ibyayi mu mabido. Kagira ikinyabupfura. Umuryango wacu nzi yuko abana bose twabyaye nta muntu ugira ubushinzi nka bo. Ubu se ni ubushinzi? Ubu se yabuze amateremusi, yabuze ijage kugira ngo asabye mu bantu nk'aba ngaba? Gabanya, gabanya amagambo. Oya, nta kibazo. Oya, nta kibazo, twebwe turabasanga. Ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. Ntibiguhangayikishe, nta kibazo. Turabasanga twebwe. Use namwe b'abagabo, ibi ngibi bivuze iki? Kiraryoshye rwose, kiraryoshye. Mu mabido. Aha. Ntacyo gitwaye. Kiraryoshye cyane rwose, nta kibazo. Bityo rero aho amasaha aba ageze, ngira ngo buri umwe wese aba akeneye gusubira ku muryango, agasubira no mu rugo. Ubu rero ngewe nta kindi kintu nagira ngo mbabwire. Murabizi iby'iki gihe, ingo z'iki gihe ntabwo ziba zikomeye. Aho abagize amahirwe yo kubaka rugakomera, abo ni abo Imana yaremeye. Ba nyir'ibyago rero nibo wumva ngo barwanye, ngo bararimbagurana, ngo abandi ngo baricana. Njye rero sindi muri ibyo ngibyo. Njye nta kindi nagira ngo mbabwire. Oya, mwitangara. Ijambo nari mbatumirije, ariyo mpamvu na muramu wanjye nubaha cyane nawe namubwiye ngo aze, urugo rurananiye. Gereza aho twabibonye, twumvishe kandi buriya turaza kureba uburyo twashaka igisubizo cyabyo. Cyo mu kajerekani y'umukara. Mbega ubukene we! Naho ubundi rwose, hano rwose ubona ko ahantu abantu bafite ubwiza bw'Imana. Urabibona gute wowe? Meze neza rwose, Imana ishimwe. Icyayi cyaryoshye. Turashimira Imana. Ko mwumiwe se? Oya, nta kibazo. Oya, nta kibazo. Rwose. N'abatindiye ubu muba mwavuye kure. Nta gasukari narinzanye, nta gasukari. Noneho rero murihangana, ndabasaranganya, ntabwo gahagije pe. Yikugorere gaye n'irimo irahagije. Ndabasaranganya, sibyo? Numvaga ari iyo ngiyo niyo bitakugora. Oya, we turaziranye, we ndabizi, we ndagushyiriramo. Amushyitsi mukuru, we ndagushyiriramo. We ntabwo uri bungore ntacyo. Hanyuma wowe mwingana itara, wowe mwingana itara. Ariko kamwe. Akayiko kamwe. Ntacyo, ubwo we nuwashyiramo igice ntacyo, sibyo? Washyiramo igice hari ikibazo se? Wese unywa ingana ite? Yashyira, ushobora gushyiramo ibiyiko bitatu. Bitatu? Bitatu, hari abandi bantu basigaye, hari ikibazo ntushyiremo kamwe nk'abandi? Ntacyo, twanagura n'iyindi, nta kibazo. Ntacyo, wowe ishyiriremo turebe. Urashyiramo. Urakoze rwose, urakoze. Aka ka mukaru ngewe buriya rero impamvu nkunda guhereza abashyitsi mukaru nta kindi, njye narerewe mu basilamu, niyo mpamvu nkunda kubaha mukaru. Hanyuma rero reka aka gasukari mbe nkabitse. Hanyuma ubwo ngubwo nze nanjye tuganire. Igikombe cyawe ntajyayo. Oh, ndasangira nawe reka nze. Umva rero, reka mbabwire, nta kindi nabibabwiye, urugo rurananiye. Uyu mudamu wanjye Mweyame. Ariko muba mwabyo, nta n'ikintu ndavuga, muba mwabyumvise. Ugabanye umunwa. Muba mwabyumvise, ariko ni ukuvuga ngo iyo atageze gutya ngo antuke mu bantu, tugera mu nzu akankubita. Ubushize naraguhamagaye nkubwira ko yantumye. Si n'ibyo byonyine, noneho hari n'ingeso atangiye noneho. Ingeso? Ingeso atangiye. Urabona muri ino minsi twifitiye ibibazo by'uko icyorezo kirimo kiducyura hakiri kare. Noneho nawe ambereye icyorezo, icyorezo cyadushyiriyeho amasaha. Icyorezo. None nawe Icyorezo. ambereye icyorezo, ya masaha arayagabanya. Nabi icyorezo. Wabyumvise? None se ubwo ko nzi ko icyorezo cya COVID kizarangira, iki cyorezo cyo ngiye kubana nacyo cyo cyarangira ryari? Kivaneho. Kandi ko Ariko kigenda uretse gihindura Kivaneho. kigenda gihindura amasaha Uretse amasaha. gatoya. Itunarika ubu. Gufata umuntu washatse ukamwita icyorezo, Icyorezo. aho ni amakosa. Urengereye. Nawe gabanya, ntabwo Aya muvandimwe, gabanya ibiki. Noneho we ntabwo uba ubizi ibyo muri uru rugo. Jyewe reka mbabwire ibyo natekereje, nta kindi. Uyu mudamu wanjye jyewe nta kindi namukorera, niyo mpamvu nari ntumiye uriya muvandimwe kugira ngo agende ashake umugabo mwiza bazabana, mumushakire. Genda, ndamutanze ku mugaragaro. Nubyumva. Yibanire cyangwa se nawe Arandambiwe, nimba arandambiwe. amukunze amujyane, ariko jyewe umudamu Wabura gute se kunanga? Ngenda yamanitse. Wabura gute kunanga? Urandambiwe nyine, urandambiwe. Nareka tukagenda, noneho tuzongera wenda turebe Oya, igisubizo cyayo. genda, Tugende nkuzanye ngo dufate umujyane. None se Umujyane. utavuze? Yewe urugo rurananiye. Oya, tugomba kubunga, urugo Yewe rurakomeza. urugo rurananiye. Oya. Wijyanire nawe. Magana, Genda, genda. genda. Ndagenda, ndagenda. Ubwo nyine umajije Wijyanire nawe. kumagara. Oya, genda, genda, jyana nawe, jyana nawe Avuga rwose, cyane. genda. Reka tugire tubenewe, tuzareba uko tubivuganaho, turaza kuvugana. Ariko mwe rwose nkumure, ntacyo muzi. Ariko rero mbonye uko biri kose, umugabo ashatse umugabo w'amafuti ijyanye mu kabido. Reba ubugamba bari kuvuga Agira imbere y'abantu. amafuti nk'ay'ingurube. Reba ukuntu mbe yewe, tugende rwose, ndabona rwose nta Mwaraki, enda ngira icyo nkwibariza. Enda nubwo igihe, enda ngira icyo nkwibariza di. Ngwino, banguka, banguka, enda ngwino, enda ngwino, ngwino hano, ngwino. None se Urambaza iki? Nubwo uri umugore wanjye, tukaba dutandukanye, Urabyemera se? Ariko burya, ariko winsuzugura. Mbese ntabwo tuzajya duhurira ahantu ngo unandamutse? Urasuzuguje bikabije. Nawe urabizi kandi ibintu nkoreye. Umva nyine nkubwiye iki noneho, kandi umbabarire pe. Ni ukuvuga ngo rwose Iyo uri mu mafuti. Oya, umva rero nyine nkubwiye. Urabona ngiye kumara iminsi nk'ingahe? Umwe, ibiri, itatu. Urabona hari n'igihe ntapfa no kubona umugore vuba aha. Nagira ngo byibuze wihangane, ubwire musaza wawe abakurindira hariya, tugende nk'abagore n'abagabo. Urumva, turebe ukuntu nk'iminota nk'ibiri. Urabizi ko agiye amagare ntajya ngorana, sibyo se? Mwebwe se? Sibyo se? Sibyo? Kugira ngo ugere ku ngingo.